Ubwoko bw'uri. Wa gicucu we, nigeze kugira ngo njoye. Tangiye za nimburozi. Mva wa mugore we, ninkererwa mu nama nabyo barabimpanira, baratekereza ko nanze kwitaba urukiko, nako nanze kwitaba mu nama. Banguka cyangwa nayo mavuta yanyu Harimo muyare. Twatuvuta ni sindi bwisiga ni. Abaturage b'umudugudu wa Rubare, mwiriweho. Inama ni saa 8. Abaturage b'umudugudu wa Bibare, mwiriwe, mwiriwe. Inama ni saa 8 hahandi isanzwe ibera. Abaturage b'umudugudu wa Bibare, mwiriwe. Inama ni saa 8 hahandi isanzwe ibera. Ntihagire ukererwa cyangwa ngo asibe. Abaturage b'umudugudu wa Bibare, mwiriweho. Inama ni saa 8 hahandi isanzwe ibera. Ntihagire ukererwa cyangwa ngo asibe. Mubanguke. Tanga ikirego ku kagari ngo naravuze ra. Ese nzareka kuvuga, nzafunga umunwa? Si umunwa ni wowe wumpaye. Ubwo rero wajya gutanga ikirego ku kagari ngo naravuze ngo uri ubundi ubona udasa nk'umurozi, uriya mukenya asa nk'umurozi. Habaye iki se kandi? Barampamagaje mu nama ngo bongere barandeka. Bakuregeye iki? Ese bazabuze imyenge ku myumbya? Reba ra, uretse byari bikwiye ko twaje mu nama kujya gutanga ikirego. Ariko reka mbanze nkubaze, ubundi kuki utiyubaha? Ngo ndavuga nose bazabuze imyombya ku myombya. Mbanze nkubaze, kuki utiyubaha? Bwa mbere barakureze, ubwo rero yaragutse arakurega, ndabyibuka, akurega ko wagiye kuvuga ngo afite inda y'urushwima, none n'ubu barongeye barakureze. Ivuga ryawe, ubundi iyo unyweye unywa ibiki? Unywa amagambo, unywa ibiki? Ushize barakureze, wagiye wiyubaha. Mbwira nimba umerekeza. Ntaho njye. Ese ndijana? Ego, njye nkujya inyuma, mfite ibyo gukora. Uba wavuze, iyo wavuze ntabwo njyana nawe. Bagufunge, nzakugemurira. Ngo? Bagufunge. Nyine. Nzakugemurira. Uravuze ngo bagende bankate? Bagufunge. Bankate. Bagufunge, bagufunge rwose, bagufunge. Ntabwo ibyo nabivamo mbere nabereye. Eh? Mbere rubyago, rubyago. Ndekera umwana, ntabwo umwana wanjye. Rubyago. Niwe wabyiteye. Rubyago. Niwe wabyiteye. Rubyago. Ndekera umwana, ntakujya inyuma. Rubyago. Jya nyama, ndekera umwana. Mbe rubyo, rubyo, iki ngiki ubundi buri gihe Nasi kuko nihingukana mu nama, mfite umuryango na. Kiri hehe mbese? Uvuye he? Akagorogera ye, uvuye he ese? Ubundi wavomye amazi? Wamperekeza mu nama. Wavomye? Sekaritari yaranyishe. Aguhora iki? Kubise urutare rw'imbago mana. Ubu waraje Nakwica. kumwiba. Wari wagiye. Yaraje kumwiba. Aje ku kigori cye ankubise urutare, mana yanjye. Urutare. Wamperekeza mu nama mwa, bongeye barandeka. Uranterura. Bongeraga umuntu. Uranterura. Ngo? Ubundi warakuze. Naterwemo igifu cyangwa uterwemo umutima akarimenya. None se ubu naje mu nama ntakarabyira? Niko. Ngo hari n'amazi sara. Niko, ngo uvuye he? Nta n'amazi ara. Yakwica, yakwica. Bya bida byawe. Nta n'amazi ara koko, uje urandebe. Ngo se karitare yarakwishe? Ejo bundi yari arimo yivugisha ngo bamucukuriye ibijumba. Ese rubyo, ntabwo ari wowe Ikibazo. kiba cyagiye kwiba kikibagirwa Ni- kuvoma n'amazi? Nyine reba ukuntu ujya mu nama. Mwebwe Nawe ibyo ni amagambo gusa. Ngo? Nawe ujya gukurikirana niba bagufunga, iba bagufunga. Ubu sindi ngenda mbura amazi yo Umwana gukaraba. wanjye arinda kujya kwiba udahari. Zana utuvuta nisige. Nimwe muntera inda, reba Zana reba ukuntu utusige. umugabo ukuntu yoga, mundebere. Ngo koga ibisura cyangwa woga amasusi. Ariko si Uko urakaraba. ndebe. Uretse, uretse neza. Zana dore Mbese ujya kutokora? Hano hamwe ntabwo abana. Umugore n'umugabo. Sawa, karuye numva kakirimo. Nzana utuvuta nihumure. Ahubwo se barimo? Ngo? Barimo. Mbese nayo nayo yarimo. Ndebe nkurebera agacupa koko. Se papa, uva mu Gakokokemo umutima. Wakihanga uzi ko izirikishije ikibero. Ngo subiramo icyo kintu. Wagerageje ukagura ipantaro. Wagicucuwe, nigeze kugira ngo njore. Tangiye za nimburozi. Mva wa mugore we, ninkererwa mu nama nabyo barabimpanira, baratekereza ko nanze kwitaba urukiko, nako nanze kwitaba mu nama. Banguka cyangwa nayo mavuta yanyu Harimo muyare. twatuvuta ni sindi bwisiga nimugoroba. Simwanze kumperekeza, sinjya kwijyana. Icyambere kibanje, umva, icyambere kibanje. Cyangwa se Mbanje ni igiki? kukubwira. Urumva neza, icyambere kibanjije nshaka kukumenyesha uyu munsi wa Akira none. ubuto, fata ubuto, fata, fata. Wabwiye ibyo rero byo wabwiye ibyo. Aya mavuta wayakuye he mwana we? Niyo Oya banza usobanure. Gikotorori wawe. Enda bagufungana n'umwana we. Simpari acenda gace. Ishwi sinshoboye. Ko muhaye Ubu ntiyayibye. Ko nta mavuta twari dufite muri uru rugo. Rubyo uyibye. Uyibye. Amavuta yanjye. Rusashize. Kora mu gacuri kuri shwanyuza. Wajya ngo ni ikirojoro. Ikibazo cyanyu rero. Ese Rubyo. Dore akaboko kanjye hano ugana. None se ubundi bari he? Isina. We na Shwanyuza. Uzahana. Teka nguhe amavuta wisige. Cyanya asubizemo. Oya nakubyihore. Byihore nta mpamvu. Ngaho genda. Dore ndigende niba mwanze kumperekeza. Genda. Ariko murabe Ariko se urijyana ra. Reka nkuge henga nde sinzi sinagushobora. Ajya kukireka. Komisire mudakunze. Kubera wakoreye aho se. Mwongeye kwirirwa. Kabaza cyaka gateka. Ndabashimiye ko mwitabiriye inteko. Nubwo mbona muri uyu mudugudu batakibasha kwitabira inteko cyane nkuko twari tumaze iminsi bitabira, ariko namwe mwahageze mwakoze cyane. Reka ntabwo ndi bubatindire, mureke dutangire inama. Ikibazo twari cya mbere cyari ku murongo w'ibyigwa n'imituweli. Ndizera yuko muri mwese ko muri aha ngaha nta muntu udafite mituweli. Hari utayifite se? Wese mituweli. Twumvikane. Uwo muntu kwaje Baza bakiri bakaza banatugusha batugira. Mwicare neza. Nyine nashakaga gutambuka. Mwicare neza. Icara mwa. Mwicare mwese, mwicare. Sibubuze aho wicara. Mwagiye muca ku ruhande. Urawo musutinya kugwa mu nyanja. Yego murakoze. Mureke dukomeze. Uretse igihe kibazo ntabwo kiragera. Ndaje mbaho umwanya. Nicare utampanya n'amacica. Twumvikane. Aha. Twari turi ku kibazo cya mituweli. Nari ndi kubaje ngo hari umuntu udafite mituweli muri mwebwe. Ikibazo cya mituweli mfite ikibazo. Yego. Ngiye waramacinya. Gutukana ntabwo byemewe. Muyobozi rero muyobozi. Yego. Ikibazo cya mituweli dutanga mituweli twajya kwa muganga kuri centre de santé twakwivuza bakaduha ibinini by'umutwe ngo nitujye muri farumasi, ayo mafaranga dutanga nayiki. Murakoze cyane. Wareka byatumye Adamu nakajya ajya kwinera. Murakoze. Icyo kibazo nkunze kucyumva ariko ejo twari twakigejeje ku badukuriye batubwira ko kigiye gukemuka. Mubyihanganire ariko burya nanone simpamya ko ari umuntu waha ibinini by'umutwe kandi arwaye mu nda. Kandi batwohereza kuri ntuza kuri farumasi. Okay. We ntujyayo nacyo tutakigeza kwa urakire. Undi ninde warumanitse? Yego. Munyihanganire nubwo naje nafite ibibazo byinshi byaranzengereje. Dore nta mituweli natanze nambaye n'ibirenge numva nukuri mumfashe. Ngewe mfite ikibazo rwose nta mituweli natanze ndi mu cyiciro cya mbere nukuri rwose leta indengere ndarwara nkabura mituweli yo kujya kwivuza nkabura n'amazi yo kunywa nukuri mu ndengere nkanjye nkeneye kwivuza nk'abandi rwose bantanze. Urakoze cyane. Twabyumvise ubwo niba uri mu cyiciro cya mbere icyo cyo turagikemura nta kibazo. Nizeye ko nawe undi muntu ufite ikibazo kuri mituweli. Aha murakoze cyane rero. Ubu ngubu umwanya tugiye kugeramo ni umwanya w'ibibazo. Umuyobozi nanjye mfite ikibazo. Ntabwo ari icya mituweli ariko mfite ikibazo rwose ku birebanye n'abajura. Abajura batumereye nabi pe. Abajura baratwiba, umva baratuzengereje kandi ikintu kiri gushyirwa mu majwi ni uko aba bantu b'abanyerondo wasanga babifitemo uruhare. Kandi twishyura ki ay'umutekano. Twishyura ay'umutekano hoshingiro ubugamba se nuko batarakwiba cyangwa nuko umugabo wawe twakumvise ikibazo twacyumvise. Ikibazo kijyanye n'abajura muri uyu mudugudu. Yego, abashinzwe umutekano yego. Uyu mudamu urabona hariya atuye mu Gacyamo. Ingo zitanga amafaranga y'umutekano nke cyane. Kandi niyo tugezeyo nubwo avuga gutya ngo baramwiba, uko nguko abivuga no kuyamukuraho ni ikibazo. Hanyuma sinyatanga se hari ikirarane ndimo. Uheruka gutanga amafaranga. Uheruka gutanga amafaranga y'umutekano ryari? N'ejo bundi narayatanze. Bigenze bite? Bigenze bite se byiki? Ikinyeze se uko nayaguhaye se? Oya nibo baturarira. Abandi babatwiba nabo. Ni ukuvuga ngo muyobozi uyu mudamu nicyo kibazo cye cyo kuba baramwibye yavuze n'ubundi bamwibye mbere yuko atanga amafaranga y'umutekano hanyuma amaze kuyatanga bari kugira ngo wenda tuyakure mu yo yatanze tujye kumurira ibyo ngibyo. Rero nibyo nabiceceke turaza gukurikirana ibikurikiyeho. Murakoze cyane. Yego. Murakoze muyobozi. Ikibazo mfite. Ako se nkawe uri ufite iki kibazo? Ni ikibazo cy'abantu batwara imyanda. Yego. Abantu batwara imyanda dutanga amafaranga. Ariko nk'ubu ngubu bamaze amezi 3 batagera mu mudugudu wacu kandi twarishyuye. Yego wenda hari abantu batinda kwishyura ariko twebwe twarishyuye ntabwo bajya batugeraho. Natwe icyo kibazo kiratugora. Ongera ko badutwarira n'imifuka niyo baje. Bakayitwara, muzatuvuganire. Icyo nacyo turagikurikirana, reka twakire umuyobozi mwonye rondo twumve. Kansubize uno mubyeyi uri hano ikibazo cyabo cyatugezeho cy'uko imyanda yabo itabatwarirwa, ariko ni ikibazo cy'umuhanda. Anyama ya Rwanda, ikibazo cy'umuhanda, umuhanda wabo ntabwo utunganye, ariko turi kubikurikirana vuba vuba, mu gihe gitoya turajya tubikora. Ariko nta guciye mu ijambo, niyo umuhanda niyo utatungana ntabwo bivuze ko imyanda yaguma mu mago Imodoka y'abaturage kandi baratanze amafaranga. Ariko kujya gukora imodoka bisaba abayikora. Okay. Sawa, turagikurikirana. Iyo ntabwo ariyo mpamvu yatuma imyanda iguma mu baturage, kuko mujye mumenya no impamvu turwanya imyanda itera indwara. Ntabwo rero umuhanda waba ikibazo kugira ngo imyanda y'abaturage ikurweho kugira ngo bagire Ikibazo cyanjye rwose. Yego, turase ku ntego kugira ngo Ndase ku ntego. Kanze mbikubwire nkwegereye. Yego. Umuyobozi rero, yewe mfite umugore hariya yambanye nyiragashinga ihene, sibyo? Umugore wawe? Umugore wanjye, ukumva yambanye umusiti ku buryo ankubita akandaza ku rusenge, ukumva? Inzoga. Naragushatse njye naragushatse wowe. Ejo bundi Umva, sinakubwiye we ajya mubyeyi. guhigika kandi. Komeza ikibazo cyawe, rata. Ejo bundi twahuye wasinze. Ndatuma ngusohora mu nama. Mutuze avuga ikibazo cye kirangire. Yareka nkavuga ikibazo cyanjye. Yego, komeza. Ikibazo cyanjye ni uko umugore ankubita akandaza ku rusenge, ukumva? Ngiye mu ndenganure kubera ko uwo mugore yitwaza ngo afite amategeko amurengera. Okay. Niba barabahaye intebe Uretse gatoya bakayicaraho. Muze kujyana akwereke iwe umudamu muze kumuzanira. Uyu se yamfasha iki ko yagira akamwirongorera? Oya. Si ibyo rata. Ubwo ntiharabika, uretse gatoya ubwo uze kujyana n'abayobozi n'abanyerondo. Ikibazo cy'abagabo bakubitwa, ikibazo cy'abagabo. Icyo turagiye kugikurikirana, yego. Ndakazica amabere nimutagikurikirana nkapfira Turagikurikirana. hariya. Humura, humura, wowe urababaye ko, ariko nta kibazo, ndaje tubijyemo. Zumva inyama y'inyuma. Yego. Murakoze. Icyo nakongeraho ku cyiciro ku bya mituweli, murabona ibyiciro bya mituweli byaje hariyongeyeho amafaranga. Nasabaga ngo mwe mwasaba, dore ndakuriwe, bampindurire icyiciro banshyize mu 20,000 kandi nta mikoro mfite. Mwansabira rero bagahindura icyiciro bakanshyira nko mu cya 5,000, nkazabasha kubyarira kwa muganga. Ase wagabanya kugenda umanika akaguru. Sawa, ubwo uze kugenda ku irembo baguhe igipapuro, hari igipapuro cyuzuzwa, twumvikane. Reka dusobanure umuturage, hari igipapuro ujya ku irembo bakaguhereza cyuzuzwaho amakuru, uze kukizana tukuzuze turebe koko. Yewe, nuko ari ibidashoboka. Ariko namubwiraga baje Hejuru y'iyi gusaba. bahita Aha, bashyiraho indi. nizere ko nta wundi muntu ufite ikibazo, ndabona. Batabazi nuko byagenze. Yego. Ariko ibibazo mubigabanye kugira amasaha barimo kugenda. Yego. Barimo Naje baratwicisha kumva ibyo bibazo by'abaturage n'umuyobozi. Hano rero hari iki gisaza kijya kiza mu rugo nkasanga kiri kumwe n'umugore wanjye, sinzi ikintu cyaba kimushakaho. Umwana muyobozi wakireba ukagifunga. Akikubwira ngo nzi ko nzakirasa. Nzakirasa. Urakoze, gacara. Ese wa mugani niko bimeze se koko? Haguruka. Ahubwo hari amacinya. Ariko se wagiye ukaca mu nzira yawe, mugabo we? Genda neza, genda neza, genda neza. Wagiye ukaca mu Discipline yaho. Warumbajije ngo Bakureze, bakurikirana ikirego, bakureze kujya mu ngo z'abandi, kujya gusenya uyu ingo rero z'abandi. afite umugore mubi nyine, agashinga ihembe n'imbwa ntiyamusambanyaga. Icyo gisubizo. Icyo gisubizo. Narabikubwiye ngo mbere Diana ngira amagambo. Aho wicaye aho ngaho ndaje gikurikira. Ah, narabikubwiye ko umunsi umwe azakuzana mu rugo abaturage. Iki rero ndakwiyamye, icyo ni icyo mwana. Haguruka, haguruka, gasakunya ngo tusoze. Murakoze. Nk'icyo mbangura rwose, n'umugabo afite ubugambo nk'ubwa Tewodozi, yaranzengereje. Si wowe usambana se? Dore ubu ndeba yavuze ko atari umwana ntwite, ari urushwima rwose. Nagira ngo mundenganure atazantera n'umwana ihungabana akavuka atuzuye. Ubu se nk'akara kari guteteza Ku bugambo yavuga ngo naramwimye, kandi rwose uyu mugabo afite umugore w'isezerano, ariko mundeba anziza ko nanze gusambana nawe. Wamuha se kabanduba? Yari menshi. Sawa, ariko rero reka twumvikane. Nanjye Mureke ndagenda kuri uyu mugabo. Yego. Uyu mugabo mureba nanjye ahora yirirwa mbunza ku gasozi ngo ndi umurozi, ngo wa mukobwa wo kwa Rubangura ngo yirirwa araroga, ngo yaraze umwana avuye ku ishuri. Koko uyu mugabo yatubabariye. Arakubeshya. Arambeshyera. Yego. Bo rero ndumva hano uko mumeze. Uriya mwana wa Jacqueline yishwe Muze nande guterana ma. amagambo. Icyo numvise cyo, uriya mugabo ashobora kuba ari ikibazo. Haguruka mugabo. Umugabo ararengana, hari ibyo bamubeshyera. Eh? Hari ibyo bamubeshyera. Ufite ikihe kibazo wowe? Ikibazo kizanye na so. Yewe, papa yanze kuba Papa we ni uwuhe? N'uyu nguyu, n'uyu nguyu. Yewe, yanze kumpa umurima, urumva namusabye isambu. Uriga? Wiga mu kangahe? Wiga hehe? Wiga he warujangwe we? Kiburamwaka. Uyu nguyu arara ntabwo yiga, ntabwo yiga. Ntabwo yize, nta n'ishuri yigeze. Umwana wanjye ariga. Wiga mu kangahe? Ariga. Yiga muri garidiyene yawe. Muracyabwo ubwo nabyumvise. Umwana ntabwo Ni yiga. ukuvuga ngo niyo mpamvu umwana ari gukomproninga umurima. Ntabwo yiga. Urinda kuza kuvuga ngo umwana wanjye ntiyiga Mwumvikane. cyangwa nuko Mwumvikane. Mwumvikane. Niyo mpamvu umwana ari gukomproninga iki? Abana b'abandi Niyo mpamvu ari gukomproninga umurima nuko atiga arashaka ahinga. Haguruka wa mugabo. Yego, twacyumvise ikibazo cyawe. Ikibazo cyanjye mu kimubazo cyo kumva. Mbere yuko Si wareka nkatambuka. Hagarara ahangaha. Nkajyana n'umuyobozi. Hagarara Ntabwo ahangaha. ko turi mu nama. Mbere yuko twinjira ku bibazo by'aba baturage bakureze, bamwe ubashinja uburozi, abandi ushaka ugenda ubatukira abana ku munda, tubanze tujye ku kibazo cy'umwana wawe. Ikibazo cy'umwana atiga. Kuki uriya mwana atiga? Ndiga ariko nshaka umurimo. Uriya yabuze ubwenge. Niyo mpamvu atiga. Oh, reba hano rero. Haguruka. Uyu mama muramuzi? Umudamu muramuzi? Iyi ndamuzi. Umuzi hehe? Wenda yewe kumva. Wowe ntiwende kubaza. Umuzi hehe, umuzi w'iki? Uyu nguyu se? Uyu nguyu muzi ni umuturanyi. Umuturanyi. Ko yakureze? Ibyo yakureze wabyumvise? Yicare mata, yicara bananiwe. Wa mugabo we. Iki kigabo mukijyane ku kagari. Ubundi nk'ibi byavuye he? Mukijyane. Narakubwiye, narakubwiye. Mukijyane rero. Mwebwe muri aha ngaha. Narakubwiye, narakubwiye, narakubwiye. Nyamuneka, nyamuneka. Nimujyana atambwiye ahantu icyangombwa cy'ubutaka kiri, none se ndabahuza icyangombwa cy'ubutaka kiri. Utwana nawe. Ushaka utwana nawe. Ushaka utwana nawe. Mugende. N'umutware wanjye ntabwo.